Kombo nuko titira. Ahora ni dance, ahora akabya titira se. Ara yifana se. Yarakoze mirango igisuza. Irahaguruka ryarise mutangaza. Nyamukanda jya mu kibuga ubwo kuwa gatatu, kuwa gatatu. Okay. Gatatu ni mugoroba. Aha, derekeza Tanzania. Bwo rero ibyinshi byayo bigenda tuyinjiramo. Turebe n'uwo mutoza mbere yo kugenda niba agira icyo azavuga niba atazadukubita kuko ngo ejo bundi rwose shorongera gurukanya abantu bambaza gatabo bakinye ko badakina. Yego yabasubije neza tujye sinkinisha abakengendeye ku by'abantu bifuza. Ariko nibyo. Uriya mutoza ni mwiza cyane. Ni mwiza ko ari uwaperi ntabwo ari mwiza kuko atari uwawe. Agahuga atakuriho nawe ugomba kubivuga gutyo. Uriya ni umutoza ukomeye. Wa nta kindi wavuga kuri wowe. Wowe ntabwo ari wavuga. Froje wawe yaragiye bamuza no byumvikana Leonidas we aratunga gatoki abaguza abakinyi n'abazanye umutoza wenda cyane abazanye abarokirite icyatuma cyose aperi bayo bayihamana yihanyagira ubashyize mu mutako umwe abagurira aperi baba bazanye uwo mutoza n'abazanye abo bakinyi bose ni bamwe. Leonidas yafashe wa Rayon Sport ari bya aperi barayiba barayitunga ari abandi wa Rayon Sport umunyaturize tugande Zerifani. Wararicokoreje uravuga ati bamwirukane n'umuswa. Uwaperi ni umuhanga, urumva? Uwitwa wa Rayon Sport witwa Wade. Kuvuga ati Rayon Sport nta mumenyereza ifite. Ariko uwaperi nawe noneza Wade yari igiki? Yari umutoza wungirije. Noneza niba ari wamugize umukuru. Ikipe byarakureba. Mwazanye umutoza mukuru uyu nguyu ko yari yungirije. Noneza uwaperi we ntubona ko ari ikibazo. Ariko uyu muto abazanye umutoza n'abazanye abakinnyi muri aperi. Bakwiriye kwicazwa hasi bakabazwa ibi bintu. Urumva? Ni igihombo bari gukira mu ikipe. Bari guteza igihombo ikipe ya AP. Ariko gena. Kuko shuti yawe itarimo. Oya, leo ni dabe ijya kuri pressure aka kanya ariko uyu mutoza nawe nabe flexible. Abe yagira iyo flexibility. Avuga ati reka mache kurikiye. Ngewe aba bakinyi banyu na projet ga yigeze kubivuga. Aba bakinyi reka mbaha amahirwe. Ariko narababaye. Nishaka nkubitwite. Ni nayo cyo cyambabaje. Watumye tutabona. Icyatumye projet uriya mutoza mutabonana. Nguzano uri kocereza. Umurwane nk'uko president Ferwa Faraje ate kukwirenza. Kigenda. Umurwane nk'uko president Ferwa Faraje kukwirenza. Ubundi tumenye ngo ari umuntu. Nazindutse rwose. Bajya kuzana Vandame ngakubwira ibikombe twahiye. Iko dange nahise nyizimya nirukana. Takova umuntu nahise nyibohene yese njabesha urabiranze. Iko dange nari nahagurutse nge kubaza Darkovic. Vandame je kubwira uburyo ajyagenda na BC muri Algeria. Nahise ni nyorondera ndike. Ubwo rero ni APR Football Club yabo tuzagenda tubigarukaho ejo wenda tuzaba tunaganira ku bindi byose biri mu kugenda bivugwamo kuko sibyo byonyine burya rero ndasi burya nani ibyo tuba tunacece kangari ariko bitakwiriye nabyo urumva kuko burya ubuzima bw'ikipe ari nge mu kucokoza ho gato nabwo bugasenya byinshi nubwo umutoza nawe ari kivangirana nyine Ngibyo. Nikivangirana. Yes, ubwo rero nibyo polisi yo irahaguruka ryari kugira ngo yo nayo tutayitindaho. Polisi FC. Ariko mu match abiri bajya ku cyumweru. Urumva rero bishobora kubadirisha ariko ari icyiciro cya mbere cyagomba guhaguruka uyu munsi nimugoroba. Nta gihindutse n'ikindi cyiciro cya kabiri kigomba kuba cyahaguruka ku munsi w'ejo ubundi polisi ikajya yari. Ariko se kudi ntindu zayiherekeza. Ni Rabine. Nwa muhabitsi ngo baramwirukanye uravuga ati genda ariyo wagiye mutwumva icu kocoreza urumva ariko nawe ngo yasohokanye agahinda ngo yagiye bagiye gutera penalite aratitira ya mapasi yanditse kuri paje ndamubaza se cyahu uratitira ni umwuka rero ukugendereye Kombo nuko titira. Ahora ni dance, ahora akabya titira se. Ara yifana se. Yarakoze mirango igisuza. Akubizwa n'izuba. Yagiye gutera penalty umuntu aratitira ndavuga se. Uka wera gendereye umunwanyi. Uka wese yewe aramufata mu bisambo byayiguriye. Cyangwa ni abanyarwanda bemeje bwita amapasi azaba avuze ubu ngo bagenzi bacu ngo bamuteraga akamati meza bityo bimeze bite muntu wanjye barampamagaye bakambwira ati se umwe abantu umwe uwo muntu wavuze umwuka mumbabarire jyewe naratanze akiri kare
Ubwo rero ibindi byayo makipe agiye kuduhagararira amahirwe masa muri iyo mikino mpuzamahanga polisi urumvijyanye makamwenyu ari kaperi igifite uruntu runtu abakinnyi babihiwe babyajaguye mu banyamahanga bavuga bati uyu mutoza nta kigenda rwose ariko nawe akavuga ati namwe mwabakinnyi mwe muri aba nta kigenda none Pavel inzira ko mukinisha n'umunyarwanda agiye ko mbaho mukinisha n'umunyarwanda ubwo rero nibyo bya APR na polisi hanyuma tugiye kuri Rayon Sports duhite tujya no ku ariko duhere ku nama ya Ferwafa duhere kuri Ferwafa aho gake uretse ko nta byinshi n'ubundi nibijyanye niba umuyobozi wayo agarukaho bigagaho mutangazaji ligue yarahuye n'aba representant b'amakipe yose ariko nta ariyo ubuyobozi bwari bugizwe nande ubuyobozi bwa ligue buracyayobowe na Haji Yusuf Mudahira namwe ngari kapere nawe baririmwigiriza ngo abatoza musoza yaba wari ikibazo n'abatoza Rayon Sports na APR mu myaka 14 n'abatoza benshi ariko mu gihe gito na APR oya ni Rayon Sports kandi APR iragira atsinda kandi twara champion Rayon Sports ni kwiruka niko rero nidare Rayon Sports igikombe bayatwaye Masudi nagitwaye bakamwiruka Rayon Sports ibikora Masudi nagitwaye rero nidare ngo ntago ari wari wagitwaye ubwo birasa nibyo nyine ariko se mutangaza oya byaze uzishimira se kwa APR ibaho nk'ukore ibaho Robert yageje yanga gute uretse gato APR uburangire mutoza APR natsimbona APR APR yubaka igende kubyo iregikora oya byaze ibyose abasoza ziriruka n'iyutumba politike y'ubuyobozi iyo reyo uvuga imaze imyaka 5 ndasoka iyutumba politike y'ubuyobozi urirukanwa YouTube politike y'abayobozi bawe urirukanwa twibukiranye ni byiza se ni byiza reka n'umuntu mutoza kwigaramya oya Rayon Sports igihe yatsindwaga ubushize ntago twibajije umuntu yigurira abakinnyi ndetse tukanamunenga cyane ndetse kuki yavuyemo se kuki mudashaka gutunda baguriye abakinnyi yavuyemo se yavuyemo ariko yaranenzwe naranenzwe nyine ngo nawe bijye bivugaho oya nuwo wa APR se we yavuye wazava mugira Ebo yo nigeye bakugaburiye wa wahawe ifungurura rifungura naha nabatini bajye bashirwara mu kibuga babagaragaze bakubite swat bigaragare bamukwege kwati acacacacaca azo bufite ikizere ko kuri azama zabaterekamo nta bazashiramo ibyo ni ibimenyetso kereka niba muhabura ubundi hariya ura ngo bashiremo uzatuma mena uzatuma nchaka kuvuga ibintu ntashaka kuvuga uyu munsi ese ubigaruye neza n'izo twagiye aha cyane tugende ibyo bintu bibitse kandi abanyarwanda bari turiye abanyamahanga niyo baza kwiyongera ariko ari umugabo wabonye rampu taravuga ati ariko n'ubundi aka gataya aka kantu ngakoze we ati bakamere yakanyama mwuka byara ati n'ubundi aka gataye kandi abantu ya APR cyane n'umusirikare avuga ati ibyo tuzajya nk'umubereza tugiye ibizivire biri kutwiba ibisambo ibizivire biri kutwiba ubundi yahise yemera agakarito ka yawurute yavuga ati gura 400 aravuga ati murami shopu shaba bimera make rwose ati bakwiriye gushaka nakubite twa yawurute bakwiriye gushaka umusirikare uzi umupira akaba ari ujya hihibikana mu bijyanye n'ibyo kugura yazagura ibije kurimbura niwe wajya kuvuga ngo ibyo bisoretse byaje kurimbura amabuye hano Yeye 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 ngiye kujya nkagurira akaboga ariko dore ikintu nabonye abafana ba APR ari ukuntu bajyaga bavuga bati hari mwo bamwe mudakunda APR ariko benshi baravuga bati ikibazo nitwe tukifitiye pe rwose uwo mwasangiye n'abo twari kumwe ejo basangiye tuganira neza bose oya abakunzi ba APR ubu bari kuvuga bati pe ikibazo kiri muri twebwe ese abatoza umwe babiri turananiranwa amakuru ariho aravuga nibyo kandi murabyibuka ko n'umwaka muri sezi ishize ko byagenze nabwo umubare twarawongereye ariko twongeraho umwe ubu ngubu rero nabwo nk'uko mwabivuze turiho turabyiga dufite byinshi dushingiraho dufite uko tubitegura nkaba numva n'icyifuzo cyagaragaye abantu bari bavuga byinshi namwe banyamakuru murabivugaho byinshi kandi byose bigamije kugira ngo umupira wacu utere imbere nkaba numva rero turiho turabireba tureba ibyakomeza ko gufasha umupira wacu gutera imbere nkaba numva mu minsi itarambiranye muzabona igisubizo cya Ferwafa ntabwo nabwira icyanjye ku giti cyanjye mfite uko mbitekereza vuba muzabimenya mbere yuko itangira amakipe yaguze abakinnyi benshi b'abanyamahanga ubwikure ese naho wenda bari bazi icyemezo kizafatwa wamenye icyemezo kizafatwa gute kitarafatwa wenda bisa naho batekereza ko muzongeraho benshi
mubona kongeraho benshi bishoboka bimeze bite byanyu n'icyo mwifuza mu gihe ubwo hari ibyo batekereza hari ibyo buri wese atekereza icyemezo nicyo kizabigaragaza ntekereza ko rero muzakimenya vuba ibyo buri kipe yagiye gukora ku giti cyayo ntabwo umuntu yakumbuka umubare w'abakinnyi yaguze ntabwo ntekereza ko ari byo byatuma icyemezo gifatwa kigana kuri benshi cyangwa bake kubera umukino kubera abakinnyi amakipe yaguze ariko nkaba numva mu by'ukuri igisubizo ko kizaboneka vuba kandi kizaza uko ntekereza byanze bikunze ari igisubizo gituma umupira wacu ukomeza kujya imbere mwihangane imisigaye n'imikeya mu by'ukuri aho ngaho tugiye kubijyamo twajya mu kiganiro kirekire kandi nk'uko ubizi hari abavuga bati umubare w'abanyamahanga niyongera bivuze yuko amakuru ariho aravuga nibyo kandi murabyibuka ko n'umwaka agaragariza yuko ibyo ngibyo bitaca intege ikipe y'igihugu kubiriya mpamvu bishobora gukomeza n'abakinnyi kurusha nkaba numva rero mwategereza icyemezo kuko mu by'ukuri ubivuga uhaye umwanya uvuga ku ruhande rumwe akakubwira ibyo ashingiraho yagutwara isaha hano undi akubwira ibyo ashingiraho yagutwara ikindi gihe ariko icyo navuga kigomba kuba ari icyemezo kuko gituma umupira wacu ujya imbere ukomera byaba mu ruhando rw'amakipe mu gihugu ariko no mu ruhando rw'akarere na mpuzamahanga nkaba numva rero mu by'ukuri ari icyo tuzakora n'icyo turo dukora n'ibyo turo dushungura n'ibyo bitekerezo turo duhuza byanze bikunze tuzabaha naho ubundi nidutegura press conference tuzajya mu biganiro birambuye abantu bavuge n'impamvu bumva twamaze no kubikora icyo gihe tuzababwira impamvu twumva igitekerezo twakoze ari cyo tubahe n'ibisobanuro birambuye kandi tuzabigirira umwanya ari wari wabaje hano nawe tumuha umwanya president ayo ngayo ntabwo ahari ni ukuzabira neza ukareba amategeko icyo avuga ahubwo kereka ari igitekerezo utanze ukabwo tubutaha uzazamo nicyo hariho bakivuga azaba ari ku rwego runaka kugira ngo hagurwe abakinnyi bakomeye ntabwo ari cyo avuga ariko icyo tureba ku bagomba kujya mu kibuga ku bajya ku rupapuro rw'abakinnyi bari bukine bari mu kibuga n'abasimbura kugeza ubu ngubu birubahirizwa nkaba numva rero mu by'ukuri amategeko arubahirizwa ahubwo icy'ingenzi ni ukomeza kutureba uburyo uko tuyakora koko agendera amategeko ateza umupira wacu imbere ndetse n'iki cy'abanyamahanga kubongera twagiye tubongera n'icyemezo muzakimenya ariko intego nkuru ibe kongera umubare w'abakinnyi beza kuzamura umubare w'abakinnyi beza kuba twakongera abanyamahanga nabyo biza nk'uburyo bumwe mu gihe runaka bwo kongera umubare w'abakinnyi beza ngo rero perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda yaje akurikira muhajiri ibyo byose n'ibyakurikiye super cup ate umubare w'abanyamahanga tuzawubabwira champion igiye gutangira ariko sobanukiwe neza nawe tumva aravuga ngo ntabwo azi ko umukinnyi uza hari ibyo asabwa kuba yujuje yagakwiriye kuba yujuje ibyo kuba wenda yarakiniye ekipe nasiyonari niba ari mu myaka itatu ishize yego kuba atarengeje iyo myaka 30 ibyo byose rero nawe aravuga ati muzaba mubimenya ariko se ko n'abari kuza se batoza batabakinisha cyangwa badashoboye ndeba impande zombi perezida Ferwafa ariko abantu bose baje bakina umupira urabizi uziri uko bivuna uzi uko bigenda bashobora kuba badashoboye cyangwa n'abatoza batabakinisha oya ariko impamvu batabakinisha nyine ubwo kenshi ni uko baba badashoboye hakeze ikipe zibijyemo gura abakinnyi babiri batatu bakora itandukaniro icyo mpora mba kuba mugana uragura abakinnyi barindwi ibaze nk'abakinnyi barindwi kugira ngo baguhombere nk'apera inzira irimo iraganamo aba bakinnyi bashobora kuzayibera igihombo mu buryo ubu na buriya byaba biturutse ku mutoza byaturuka he byaturuka ku babaguze ubu se bapamu ntibayitwaye si igihombo se ruwanga se ntiyatwaye shampiyona igihombo cya mbere ni abatoza igihombo cya mbere ntabwo ari abakinnyi nabo abo bakinnyi z'ubu ruwanga ari guhembwa akina ntureze bapamu sarakina uriya wagiye muri gasogi Dani ntiyahembwa umwaka wose adakina umutoza amuhaye umwanya biramunanira kandi